Ntago twavuga abaminsi gusa, ni abakobwa benshi muri rusange. Barabyambara biterwa n'imyemerere yabo. Ese wabyambara? Oya, ntago nayambara. Ni ukuba ari wowe utabishaka cyangwa ni itorero ryawe ryabikubuza? Ni Watch Films, aho twasuye umukobwa witwa Pamela, wamenyekanye cyane cyane mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda 2019. Tukaba twamusuye iwabo mu rugo aho atuye i Gikondo. Reka atangira twibwira. Muraho neza? Muraho. Amakuru? Ni meza. Urumva umeze ute twagusuye? Ndumva nabishimiye. Ni iki kintu wabwira abagukurikiye ariko ugashyiramo subscribe? Mbere yuko nyine baze kureba iyi video, hanyuma bibuke gukanda subscribe. Uramutse ushaka gukurikirana ibiganiro byacu ku gihe ukabibona uri uwa mbere, kanda ku kantu k'umutuku kari aho ngaho ka subscribe, uzajya ubibona uri uwa mbere. Ni umukobwa rero wahataniye ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda, tukaba twifuje kumusura tukaganira nawe, tukabaza ibibazo bimwe na bimwe. Ndakeka ko bitari buze kumubangamira. Ikintu cya mbere nshaka kukubaza, uri umukristo? Yego. Usengera he? Nsengera Zayoni. Hari umurimo ukora mu itorero? Oya, ariko nakabaye nkukora nuko umwanya bari muto. Umwanya muto? Ufite akazi mu buzima busanzwe uhugiyemo umunsi ku munsi ku buryo utabona umwanya? Ubwo ni ukuvuga ngo ku cyumweru nyuma y'amateraniro uba uri bize cyane ku buryo nta murimo wakora mu itorero? Oya, actually mba mfite ibintu byinshi nyine bindeba ngomba gukora, ariko nyine nkora bya bindi bitavuga ngo kuba umudiyakoni, ngo kuririmba muri korali, ibyo ngibyo ntabwo mbikora. Ushake bukeya, ariko kuko mbona babikora mu gihe amateraniro ari kuba, ntago babikoranye ku wa mbere, ku wa kangahe? Ntabwo ari ubushake buke, ahubwo ni uko hari n'igihe wenda ku cyumweru ntaboneka, ugasanga rero nishe gahunda y'urusengero kandi ntabwo ari byiza. Abanyarwanda benshi cyangwa se twese muri rusange, hari igihe tubona abamisi cyangwa se abantu bagiye muri competition bambara imyenda imwe n'imwe, twavuga ko batikwije, ndetse amatorero amwe n'amwe akaba wenda atabyemera cyangwa bigiraho ikibazo. Ibyo bintu hari ikintu bizeho? Ego. Ntago twavuga abamisi gusa, ni abakobwa benshi muri rusange. Barabyambara biterwa n'imyemerere yabo. Ese wabyambara? Ubwo ni nko kuvuga kwambara ubusa? Ashobora kuba atari ubusa kamuteye, ahubwo wenda amabikini, indi myenda iyo ari yose batikwije, nawe urabyumva iriya yose nyine? Oya, ntago nayambara. Ni ukuba ari wowe utabishaka cyangwa ni itorero ryawe ryabikubuza? Ndakeka nanjye ubwanjye ntabwo mbishaka, ariko no muri sosiyete mbamo byagaragara nabi. Pamela, wemera ubuhanuzi? Ego, sometimes. Hari umuntu yigeze aguhanurira? Ego. Baramanuriye kera benshi, ntabwo mbyibuka, ni byinshi. Ibyo waguhanuriye se hari ibyabaye? Hari bimwe bigenda biba. Ibitabaye ariko bifata nk'aho bakubeshya? Hari igihe mbifata nk'aho bibambeshe, cyangwa se nkabifata nk'aho wenda nabisengeye. Hari ikintu rero nakubajije bwa mbere, ariko ntitwagitindaho. Mu buzima busanzwe ugira akazi? Yego, ndagafite. Ukora iki niba atari iwawe? Nkora ibintu bijyanye na ushering. Watwibwiye amazina, ariko watubwira Pamela ni muntu ki, afite imyaka ingahe, yavukiye hehe? Twavuze ko turi iwanyu, ariko hari benshi bakeneye amakuru kuyamenya. Ndi umukobwa w'imyaka 20, navukiye, ntabwo twabaga ahangaha mbere, twabaga aho twabaga mvuka nyine, ni Kicukiro. Hanyuma nibyo. Uracyafite ababyeyi bombi? Yego, ndabafite.
navukanye bangahe utubwiye nk'uko umuntu akubwira ngo twibwe muri rusange ukuntu abibwira bakonye kurushaho tuvuga turi benshi abakuru barashatse batakibona hano ubwo ngubwo ni batatu umwe niwe washatse abandi undi ntago mu Rwanda abandi babiri ntago mu Rwanda undi dukurikirana ni sister wanjye yitwa Sonya nabo musanze yagiye gusenga nawe undi ni brother na brother wanjye babiri umwe yagiye ku ishuri undi ari hano mwamubonye mu buzima usanzwe ukunda kurya iki ndakurya amafiriti n'inyama mu mbuto ukunda kurya iki inanasi n'imineke iyo utari mu kazi ni iki kintu ukunda kuba uhugiyeho mu buzima bwa buri munsi iyo ntari mu kazi ubwo mba ndi mu rugo nyine ubwo ikintu mba mugiyeho mba ndi gusoma ibitabo usomera hano mu rugo yego hari igihe mba ndi kubisomera hano mu rugo iyo mbifite cyangwa se nkunda kujya Kacyiru kuri library gusoma ni uwuhe murimo wo mu rugo ukunda gukora kurusha iyindi ndakoropa nawe ukoze ibyombo ndabyanga gukoropa no guteka nibyo nkunda ni iki kintu kigize kikubaho kera ku buryo iyo ukibutse useka ukavuga ati ntabwo ari njye wagikoze ku buryo wumva ufite n'isoni zo kukivuga ariko aha ngaha ntugire isoni zo kukivuga twumve ni byinshi urabizi iyo umuntu ari umwana nyine abakora utuntu tw'udukoryo twinshi ariko icyansekeje kira ni ukuntu nakundaga kuva ku ishuri buri munsi nyine niga muri pirimeri nkava ku ishuri rero niganaga na Sonya ntabwo twiganaga mu ishuri rimwe ariko twigaga ku kigo kimwe hanyuma nyine nkirukanka nkamusiga urabizi abandi bana bavuka nabo baba nyine bavana ku ishuri bafatanye ari inshuti njye rero narirukaga nkamusiga nkagera mu rugo mbere yiwe nibyo nakundaga ninde muntu waguhaye igitekerezo bwa mbere na mbere cyo kujya muri Miss Competition cyangwa se mu irushanwa ryo guhatanira Nyampinga ni Sonya sister wanjye nyine uwo nguwo udahari wahise ubifata nk'aho ari ukuri nk'aho ibyo ari kukubwira ari ukuri cyangwa hari abandi bagiye bunga mu byo yavuze ntabwo nahise mbyemera ko yabimbwiye ari kumwe n'abashuti be ndabyibuka yabimbwiye nigaga six nyirangiza turi gukora exeter hanyuma mu rugo kwa gamperi hari hapfuye umupetitiyo wa mama hanyuma ngiye mu kiriyo mbasangayo n'abashuti be barambwira ngo ko nananutse ndababwira ubwo nyine ni ukubera egizame n'ibiki bahita bambwira ngo rero twakwandikishije uzajya muri Miss Rwanda ndavuga ati bishoboka bite sinago najyamo ntago nabishobora barambwira ngo oya ahubwo nurangiza gukora egizita nyine uzahita ugenda ndabanza ndabyanga n'ibiki hanyuma barambeshya ngo iyo nyine wiyandikishije ugasiba izina ryawe polisi iragufunga nyine ngo kuba bakinishije so nagombaga nahise rero competition itangira hashize igihe gito turangije mpita ngenda nyine kwiyamamaza mu majyepfo mbona biciyemo kubera icyo yiyamamarije mu majyepfo kandi no mu mujyi wa Kigali hari hahari kandi ari naho utuye nagombaga kujya nyine mu mujyi wa Kigali ahubwo nagombaga kujya i Rubavu kuko mu mujyi wa Kigali baravugaga ngo nyine ngo aba bakobwa nyine ngo barenze bakabatinya ntabwo nyine ngo wajyamo ngo utsinde ndi bujye Rubavu rero mba late mbona ntabwo niteguye ndavuga ati ahazakurikira niho nzajya mpita ngenda mu majyepfo gutyo maze kubibwira ababyeyi bawe babyakiriye bate mama nyine niyo nabibwiye yahise abyumva nyine aransapotinga naho papa wawe papa ntabwo yari abizi ntabwo tubana yarayimuhishe mpaka ugezeyo ukimara kugerayo ibyo byose yarabibonye byamutunguye bimeze bite se mu buryo bwiza cyangwa mu buryo bubi yarabimenye nyine nawe arabikunda hari uburyo bumwe cyangwa ubundi yagushyigikiye yego yarashyigikiye nyine nk'umubyeyi iki kintu wakuye mu irushanwa ntabwo wabashije gutorwa ariko hari izindi opotuniti cyangwa andi mahirwe aboneyemo hariya ni iki kintu ufata nk'icy'ingenzi akwiye mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda
icy'ingenzi cyane nakuyemo platform ya ikindi nakuyemo nabyita gute no kuba macho ukuntu ntago ugipfa nyine iyo uzi ko uri kuri public ufite ukuntu uzwi ntago ugipfa gukora nyine ibintu ko wishakiye nkuko wabikoraga kera ugiye kwimamuka ni papa kuko nawe ndi mama uri kumwe ego hari irushanwa ugiye kujyamo hanze y'igihugu hari ikintu wari tubwira ni rimeze rite ryitwa irushanwa ngiye kujyamo ryitwa Zuri African Queen hanyuma rizajyamo ibihugu 2022 niryo muri Zimbabwe buri gihugu gifite umukontestanti umwe uzajya ahagararira so ninjye uzahagararira u Rwanda batoranyije bagendeye kuki ese ni ibisabi mwakoze mu ratsinda ni iki kintu cyagendeweho bajya guhitamo uzaserukira igihugu muri rusange ikintu cyagendeyeho nta kindi ni uko bareba umuntu mu bakontestant b'uwo mwaka hanyuma bo bakitorera nyine so rero baramamagaye bambwira ko ari njye batoye bama ibyo ngomba kuba nujuje nsanga nibyo nanjye ndakonfaminga ryiteguye ute ngiteguye neza ni iki kintu kidasanzwe wumva uzakuramo cyangwa se ni iki kintu wumva ufitiye amatsiko kugerayo bimeze ufite amatsiko yo kugerayo nkareba ukuntu hameze ikindi ufite amatsiko yo kureba abantu tuzaba turi kumwe ukuntu bazaba ikintu umuco wo mu bindi bihugu ya nyine n'ukuntu tuzaba tubayeho byose Pamela muri uyu mwaka ni iki kintu cyagushimishije kurusha ibindi icyanshimishije ni byinshi ariko icyanshimishije cyane ni uko bantoranyije guhagararira igihugu cyanjye iki se cyakubabaje icyambabaje cyabaye umwaka ushize ni umutante na wa witabye Imana beditse aba mama pore turimo dusoza Pamela agiye kujya mu ishanwa aserukiye igihugu cy'u Rwanda hari ikintu ushaka kuba wasaba abanyarwanda bakora mu buryo bwo kugufasha niba hazaba amatora wagira ikintu bibabwiraho amatora azaba igihe azabera rero muzakimenyeshwa icyo nabasaba ni uko bazantura cyane mu gihe nyine amatora azaba ari kuba kuko nibantura bazaba bari gutora u Rwanda muri rusange ya ikindi ni amasengesho cyane urumva ufite icyizere cyo kuzatsinda yego ndagifite ngendeye kuki iki kintu wumva ufite kizaba kirenze abandi cyihariye icyo mfite cyihariye mfite nzajyanayo umuco wacu w'abanyarwandakazi muri rusange umuco wacu rero kandi nkeka ko ari ikintu cy'attractinga cyane kurusha indi mico ya hari impano wifitemo Pamela yari yose ego iyihe mfite impano yo gusiga makeup nta yindi mpano ngira kuririmba cyangwa kubyina nabyo uzi hari nta nubwo wagerageza akantu na gato ariko gusenga tugiye gutaha ushobora kudusengera none duhumirize twa imana dusenga mani ikomeye mani ishobora byose nkwiritse abashyitsi badusuye ndagushimira ko bagejeje aha ngaha amahoro so ndakwereka rero ko bagiye kongera gufata urugendo rwo gusubirayo basubizeyo amahoro wakoze cyane kuba bagejeje aha ngaha buri mani ikomeye buri mani ishobora byose turagushimiye ukomeze uturinde tugusabye make yandi yaduhaye ubuntu bwawe tugusabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen murakoze cyane Pamela tuzasubira ubutaha